Dusenge. Mwami Imana, turagushimye, icyubahiro kibe icyawe. Tuje imbere z'amaso yawe y'ubwiza bwawe, dusenga kugira ngo iri jambo rigiye kumvwa no kwakirwa n'imitima y'Abanyarwanda uriho umugisha, kuko ryo rirejejwe. Mwami Imana, uririndire mu mitima y'Abanyarwanda, rizabashe kwera imbuto nyinshi. Kirisito muzima, abadukurikira n'abazaryumva ibihe bizaza, Mwami Imana, ubahe umugisha. Turasenze ngo ubane natwe, udushyigikire kandi urisohoreshe nk'uko wabivuze ngo ukurikirana ijambo ryawe, ugakurikirana ibihe n'ibihe, ukaririnda kugira ngo rizasohoze icyo wasize uritumye. Bana natwe, udufashe kandi udushyigikire. Tubisenze dusaba twizeye mu izina rya Yesu, amen. Inshuti, bavandimwe, Banyarwanda, Bakristo bene data, Umwami Imana abagirire neza kandi abahe umugisha, akomeze kubagura mu nzira munyuramo, mu byo mukora byose. Tugarutse mwa rya jambo ryacu Imana rivuga ngo "Imana iri muri wowe". Umutwe w'amagambo mbisubiyemo neza ni ijambo rivuga ngo "Imana iri muri wowe". Mwene data, Imana iri muri wowe hari icyo yakuvuzeho, hari n'icyo yakugeneye, ndetse iki yagiteguye mbere y'uko ubaho, iki yagiteguye mbere y'uko abantu bakumenya. Imana yari ikuzi, yakumenyeye kure abantu batarakumenya. Yabwiye Yeremiya ngo: "Yewe Yeremiya we, ndakureba, ndakuruzi. Mbega uruzi iki? Ndabona inkoni y'umurinzi." Imana yakurebeye kure, irakwitegereza, isanga ukwiye kubaho kubera ko yari iri muri wowe. Imana iyo itaza kuba muri wowe, wowe ntuba uriho, ntuba wibukwa. Ariko kubera ko yahabaye ikakubera Imana, byagize itandukaniro hagati y'abantu n'abakwitiranya. Imana iri muri wowe hari icyo izakora yakuremeye. Imana iri muri wowe ifite impamvu yaguteganyirije kugira ngo umenye aho uva n'aho ujya. Yiteguye kukurenza ibyo abantu batakurenzamo. Hari Imana iri muri wowe ijya ireba, ikitegereza, ikamenya ahantu abantu bagusize, ikahareba, ikahitegereza, ikamenya icyo ikwiriye gukora ku buzima bwawe. N'ahataraha izahakugeza. Nta kure haba Imana itakura umuntu, ndetse nta na kure heza Imana itamushyira. Nzanye ijambo rivuga ngo Imana iri muri wowe yakumenya ukiri urusoro mu nda ya nyoko wakwibarutse, ikumenya uri mu bigeragezo, uri mu ntambara, ikumenya uri mu nzu y'imbohe, ikumenya uri umusinzi, uri umusambanyi, uri umurozi. Irakureba, irakwitegereza, iravuga ngo: "Nakunyuzeho nsanga wigaragura mu ivata ry'ibyaha byawe, ndongera ndarema." Nubwo icyo yaremye abantu batakirebye ngo bacyitegereze bavuge ngo ni iki n'iki, nyamara Imana yaremye ikintu gikomeye, iravuga ngo baho. Irakureba, irakwitegereza, iravuga ngo baho, ititaye ku bizira byawe, ititaye ku bwambarabusa bwawe, ititaye ku kuntu ubayeho. Yarakurebye, iravuga ngo gira gute? Baho, kubera ko ari Imana iri muri wowe. Erega ubaye mubi waba mubi uri uw'Uwiteka Imana, ubaye mwiza waba mwiza ariko uri uw'Uwiteka Imana. Mu byaremwe byose nta cyiza nk'umuntu, nta gisa nawe. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo uko uri kose bishimira Imana, kuko Imana iri muri wowe yakuremye ikuzi. Nta muntu wagira icyo aguhinduraho. Nyamara uri indege, wavunika ibaba bakaryunga, bakongera bakariteranya. Ariko kubera ko uri umuntu waremwe n'Imana kandi igukuye mu mukungugu, mu butaka, ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo mu mukungugu niho wakuwe, ni naho uzasubira. Ariko umwuka uri muri wowe uzasubira gusanga Imana yawuhanze, Imana yawuremye. Icyo nicyo kikugize umuntu, kandi niyo Mana ndi kukubwira iri muri wowe. Mpamagaye izina ry'Imana ku buzima bwawe kugira ngo ryongere rikwibutse amasezerano Imana yagiranye nawe, yashyize ku buzima bwawe, kuko Imana yari iri muri wowe yari izi kuzambara ukaberwa, yari izi neza ko uzishima, yari izi neza ko uzagira ubuzima bwuzuye, kandi yari izi ko uzava mu bwana ugakura, ukaba umugabo, ukaba umupapa, ukaba umumama, ukaba se w'abana, ukaba nyina w'abana, abahungu n'abakobwa. Ishimira ibyagezweho kandi ubisigasire, ubirinde, ubiheshe agaciro. Bibiliya iravuga ngo noneho urinde ibisigaye bitarangirika, bigiye gupfa, kugira ngo Uwiteka Imana agire gute? Abe ari byo yagura, guhereho umugisha. Urabaza uti: "Mbese ni gute?" Kuko birashoboka ko dushobora kurinda ibyagezweho. Ni uko Imana ibwira Mose ngo: "Mbese ufite iki ngo mpereho?" Imana iri kugusaba, iri kugendana nawe uko bukeye n'uko bwije. Abanyarwanda bajya bakunda kuba ngo bagiraga Imana, ngo tugira Imana yirirwaga ahandi, ngo yirirwa ahandi, hanyuma y'igihe igataha, ngo bwamara kwira igataha mu Rwanda. Ahubwo ntitaha mu Rwanda gusa, irahirirwa, ikajya gukora, ikorera Abanyarwanda, ikajya gushakisha, ishakishiriza Abanyarwanda, kuko ari Imana yabo, Imana iri muri bo. Imana itabanye nawe wajya wumva buri munsi byacitse. Imana itari muri wowe ngo iguhumurize, ikureme umutima, wajya wumva uriho utariho. Ariko kubera ko Uwiteka Imana ari muri wowe, byose birasobanuka, bikagenda neza. Katujye mu byanditswe turebe icyo Imana ivuga ku jambo rivuga ngo Imana iri muri wowe. Imana iyo yamaze kuba iri muri wowe, iyo yamaze kugera muri wowe, hari ibintu ikora, hari ibintu ikwinjizamo, hari ibintu igukorera, hari amateka ihindura. Katurebe abantu bagize Imana muri bo uko byabagendekeye. Tugiye kureba amagambo y'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice 3 n'umurongo waho wa 13. Turasoma mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Saduraka na Meshake na Bedenego banga kuramya igishushanyo. 13 haravuga ngo: "Nuko Nebukadinezari ararakara cyane, ategeka ko bamuzanira Saduraka, Meshake na Abedenego, nuko babashyira umwami." 14, Nebukadinezari arabakabuka, aravuga ati: "Mbese Saduraka na Meshake na Bedenego, nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo cy'izahabu nakoze? Nuko noneho nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze, ni byiza. Ariko nimutakiramya, ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Mbese Imana iri bubakize amaboko yanjye ni iyihe?" Amen. Twagarukira aho ngaho. Ijambo rivuga ngo Imana iri bubakize itanura ryaka rigurumana benyegeje inshuro 7 ni iyihe? Iyo Mana yari iri muri bo niyo iri muri wowe uyu munsi, ariko iyi Mana igendana n'amahitamo y'umuntu. Imana ibwira Kayini ngo: "Dore ikizira kiritugatuze imbere y'umuryango w'inkomangirizo y'inzu yawe, ni wowe wo kugitegeka. Iki ngiki nugitegeka urahirwa." Amahitamo y'umuntu, imitekerereze ye, imikorere ye, uko umuntu ahitamo, gutuma Imana iri muri we igira ibintu irema, bituma Imana iri muri we imushyigikira. Ariko burya tujya tugira ijambo riduherekeza mu buzima bwa minsi yose: amahitamo meza yose aba aturutse ku Mana, ariko ngo igiti kitera imbuto cyose kiratemagurwa kigatabwa mu muriro. Ni niyo mpamvu uko bukeye n'uko bwije tuba dukwiye gushishikarira gukora ibyiza tugifite uburyo, kuko hari igihe uburyo tuzabunyagwa n'igihe kikagenda, igihe kikarangira. Bibiliya iravuga ngo kubwiriza bizarangira, guhanura no kurota no gukora indi mirimo bizarangira, kuramya Imana no kuyihimbaza bizahoraho iteka ryose. Imana iri muri wowe yagukoresha imirimo n'ibitangaza bitandukanye kandi birenze ibyo Saduraka na Meshake na Bedenego bakoze. Ngo nuko kuko bari bafite Imana yari iri muri bo, ngo barayirebye, bayiha agaciro, barayigaragura, barayitegereza, barayizenguruka, ngo barayireba, bibuka ko yigeze kubana n'umukurambere wabo, ngo Mose yayibonye yaka mu gihuru cyaka umuriro, ngo nuko iramubwira ngo namara gukwetura inkweto ngo iri buze gusa naho ihindukira, ngo iramwereka mu bitugu hayo. Uyu munsi dufite igihe cyiza cyo gukorera Imana no kubana nayo. Dufite Umwuka Wera, aradusanga akatubwira byinshi, ibihishwe ukamenyera kure. Ngo amenyera kure ibyo twibwira. Ibyo amenyera kure twibwira arabikurura akabizana hafi yawe, kuko ari Imana iri muri wowe, ikakubwira ibiriho n'iby'igihe kizaza, kugira ngo ubeho wuzuye kandi ube mu buzima bwiza bufite intego. Imana iri muri wowe yahindura amateka, we waryamaga hasi ukaryama nk'abandi. Imana iri muri wowe yahindura amateka, we wagendaga n'amaguru uko bukeye n'uko bwije ukagira ikinyabiziga cyawe, ukakigenderamo kandi ukagubwa neza, ukishima. Imana itanga amahoro, ngo niyo itanga amahoro, igaha umuntu ibitotsi bye, akaryama agasinzira akizigura. Imana iri muri wowe ijya igira ibyo ikora. Imana iri muri wowe ijya iguhesha umugisha uko bukeye n'uko bwije. Nubona ukora bigakunda, ntukajye wishuka ngo ni ubwenge, ntukajye wishuka ngo ni imbaraga, ahubwo ubyuka kare kare ukajya mu mihangayiko. Umugisha w'Imana ubana nawo mu buryo buhishwe mu ibanga. Yafunze ntawafungura, ngo nikinga ntihagire ukingura, nikingura ntihagire ukinga. Imana iri kumwe nawe mu muryango muto usuzuguritse wavutsemo. Imana iri kumwe nawe muri zone ntoya ubayemo. Imana iri kumwe nawe mu buzima buto bugufi ubayemo. Imana iri kumwe nawe mu buzima bugari ubayemo. Ikigusaba ni uko hari aho wavuye, hari n'aho ugomba kujya, kandi biri mu isi tuzatera intambwe tubisige. Ngo ni uko Yesu arimo asenga, ngo yicumyeho gatoya, asanga abigishwa bagize gute? Basinziriye. Hari igihe ibintu byose bizasinzira ku buzima bwawe, akaba ntacyo ubasha guhamagara, akaba nta kibasha kukwitaba, akaba nta cyagutera inkunga. Hari aho uzagera amafaranga ntaharenge, hari aho uzagenda ijambo ufite rigahagarara, hari aho uzagera byose bikarangira. Ariko ijambo rirambwira ngo mu rupfu Kristo Yesu turatambukana, Kristo Yesu mu bihe bigoye turagendana. Ndakubwira ngo niba ushaka ubutunzi bukomeye buruta ubundi bwose bw'ubutunzi bwabayeho, tunga Yesu nk'Imana iri muri wowe, kuko iyo Mana iri muri wowe niyo ije gukora imirimo n'ibitangaza, kandi niyo ije kurangiza byose. Ndagira ngo nkubwire ngo nkiri imbere ya mikoro ya za televiziyo unyitegereza umbona, hari Imana izaguha ubugingo, hari Imana igusezeranya umwuka wera, hari Imana iguhamagara, hari Imana igukomangira, hari Imana iri kumwe nawe, hari Imana y'umwishingizi. Abandi bagira Radiant, bakagira Prime Insurance, bakagira n'izindi nyinshi cyane. Bagira ubwishingizi butandukanye kuko ari abantu babitekerezaho. Shaka ishinganishe mu maraso ya Kristo Yesu. Uhamye ibyo aravuga ngo amen. Ngwino Mwami Yesu. Kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka, kandi azaza ntazatinda. Niwe Arufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Uzabanza ibya mbere, wabanje ibya mbere, uzasoza n'ibya nyuma. Ndimo ndasoza, ariko Umwami Imana ari muri wowe. Ntubyibagirwe, ntubitindeho, ubyizeze umutima wawe. Ni ijambo riri arayize ku buzima bwawe, rishobora kubyutsa ibyaguye muri wowe, rishobora kuguha amateka mashya. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo Umwami Imana aragukunda. Hari amateka meza y'Abisirayeli. Usoma ibyanditswe birakwereka uko Uwiteka Imana yakuye Abisirayeli mu bunyage. Uko niko tuzava muri iyi si dushoje urugendo. Yesu nibatinze, urupfu ruraje. Abantu benshi ntabwo bari bazi neza ko ibi bizaba. Ndibuka itariki ya 3 ubwo narimo mbwiriza ahantu hamwe kuri ADEPR aha mu Gatenga, ndababwira nti ndabona marayika avugana nanjye ngo haje icyorezo kije kujya cyunamisha umuntu, ngo n'umukozeho nawe akunama. Ngira ngo murabona aho coronavirus itugeze. Ariko Kristo Yesu hari icyo yayivuzeho, hari n'icyo yateganije n'icyo yabivuzeho. Tuzi neza ko turi mu nzira yo kunesha. Ndimo ndasoza. Imana iri muri wowe nta kinanira Uwiteka Imana mu gihe cyashyizweho, ariko abantu byabananira bikabacanga. Shoje mvugana nawe wabuze urubyaro, uri ku kigeragezo cyo kutabyara. Uwiteka Imana ari muri wowe, nubwo uri kuri icyo kigeragezo, cyangwa se kuri icyo cyago, cyangwa se kuri uwo mubabaro, hari Imana iri muri wowe. Kiragutuza no kwihangana, ntabwo uzabura byose, kuko Imana imenya ikibanza ikamenya n'igikurikira. Ndabakunda. Shalom. Umwami Imana abampera umugisha, kandi ku Uwiteka Imana iri kumwe namwe. Reka dusenge dusoza. Mwami Imana, turagushimye, icyubahiro kibi cyawe. Dusengeye iri jambo rigiye kumvwa n'imitima y'Abanyarwanda, rimaze kumvwa n'imitima y'Abanyarwanda n'abakomeza kugenda baryumva. Nyiringabo Imana, ubakomeze kandi ubashyigikire, ubasohoreshe Mwami Imana imigisha n'ibyiza, ibyo byose ubaherekeze muri bo, kandi Nyiringabo Imana bagere kuri byose uko bukeye n'uko bwije. Uhabwe icyubahiro. Imirimo n'ibitangaza biboneka mu ijambo no mu byanditswe bibakurikirane. Urakoze kuri Imana, kandi ubuzima bwuzuye bube ku Banyarwanda none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom, shalom.